barakurikirana ugiye kuvuga bati ndongera ndamuhamagara nabwo ariko bambwiye ko wafunze umusirikare abasivili bo bari babirimo byagenze gute ubwo arambwira ati ni nkumbwira ati abasivili je simbashinzwe ndamubwira nto kintu ibyo ndabigufasha noneho ibyo bindekere genda bashinzwe bose so mpamagara muri za minisiteri abishinzwe baza mu nkurikirane ibi bintu mumenye ni iki hatangira barambwira n'aka yarariyo n'aka yarariyo n'aka nande akambwira bamwe bavuye i Kigali bavuye muri kapitali nta nubwo ari aba hano abandi ni abacuruzi abandi ni aba ndavuga si ibi bintu ko bati ndetse na Gatabazi wahoze ari gavana Gatabazi saba umukono nuko nubwo nawe naramuhamagaye Gatabazi iki yasize ibintu yaso nabapi nawe buri umukono uri igisambo gusa ugomba kuba utazi n'icyo uri cyo we abo bambwiye bose ngeze aho ndabahamagazaga ndabicaza nasanze n'abantu benshi ari abo muri RPF mbwira mpamagara SG Secretary General w'umuryango RPF nabwo nishakira aba bantu bose ndashaka kuvugana nabo baraza ndababaza mwebwe nimumbwire mwagiye mu biki of course urumva nta n'ufite igisobanuro bajyaho bavuga ubusa ubwo na Gatabazi nyine yari yicaye aho nawe namuhamagaye muri abo bose n'abandi na Vice Mayor muri aka karere wamusanze nawe yararaho ndabaza Vice Mayor ni ibiki wagiyemo atangira ambwira ngo nagize ngo barabyemeye ngo barambwiye ngo babitangiye uruhushya ntibande akananirwa kubisubiza none se wowe uri Vice Mayor wagiye kukubwira ngo babitangiye uruhushya ninde ni Mayor ni Guverineri ninde agacece kati niko bambwiye gusa no ahubwo bari bakwiye kuba bagusaba uruhushyaga kuko nagize ngo bavuze ngo uri Vice Mayor wari ukwiye kuba waratanze uruhushya cyangwa wararwimanye uri muyobozi naho urambwira ngo barakubwiye ngo babitangiye uruhushya ngo nawe ujyayo Vice Mayor wagiye mu bintu utazi kubera ko byatangiye uruhushya kandi uri umuyobozi aho ndumva ntangira kumva ko hari ikibazo kigomba kuba kitoroshye ariko aho ngaho ndababaza noneho igihe bitaragirana kure ndashaka ko mumfasha tukumvikana ubu koko mwarironze nk'ubwoko muragenda murahura mujya gushyiraho umuyobozi wanyu sinzi n'ibindi mwagombaga gushyiraho cyangwa iki reka mbabaza akantu kamwe u Rwanda ko rufite bene ayo moko menshi ubu nibujya gucya undi nawe agahamagara ubundi bwoko bwe undi nawe agahamagara ubwoko bwe n'undi ubwo ariko niko hagendamo abapolisi abasirikare nka kundi umwe bafashe ba Vice Mayor ubwo ni ukuvuga ngo buri umwe arajya mu bwoko bwe sibyo hanyuma murasigarana ikihe gihugu murasigarana iki none se abantu barasaze
ubu pe ba bandi mwebwe muvuga ko muvuga ari kumvikana mwavuze iki noneho ko ntacyumva ijambo mwavuze ni iri ubu twese uko twicaye aha twigabanye mu moko yacu hanyuma tugende dutyo ariko tubaho muri uru Rwanda none se urumva wabikora rwa Rwanda nta kibazo nabazaga urwo Rwanda rukazageraho rugera na busa muri ya majyambere navugaga nicyo natangiriye mbazaga ya myaka 40 50 60 ugasanga u Rwanda Afurika iracyari aho yari iri cyagihe abandi baragiye erega cyabishubije inyuma ni iki ngiki ubu ikintu cyo kwironda mu moko cyaje gite mu buryo bw'amajyambere mu buryo bw'ubumwe bw'abanyarwanda gifite uwuhe mwanya ni mukinsobanurire hagira ukinsobanurira ariko munansobanurire na cya kibazo nabajije uko twicaye aha twese buri wese nashaka kwireba mu bwoko bwe arasanga bufite reka tuvuge hano turasanga hari amoko 10 twigabanye mu moko 10 ko twicaye aha nituva aha nabo dusanga hanze nabo tubagabanye gutyo ikibazo nabajije u Rwanda rurasigara ari u Rwanda bari cyo munsubiza igikurikiraho murakizi niyo mara kugabana 10 umwe yatwaye undi yatwaye undi yatwaye abe igikurikiraho muracyumva muraza kurwana murabirwanira muga kuko kandi muraza kurwanira naba n'urwanira muri byinshi umwe agira ibyo atwara n'undi akagira ibyo atwara ariko muraza kurwanira mu busa mutwara ubusa hasigara ubusa ariko ubusa mvuga nuko namwe muba mutakiriho nimwe ba mbere muze kuba casualties nimwe nkomere za mbere nimumbwire rero abayobozi mwicaye hano mwicara muri ibyo bintu mukabiganira mukabiherekeza mukabivuga mumbwire twageze aha dute mwageze aha mute abantu bagera aha bate nicyo nshaka ko munsobanurira cyangwa se n'abandi niba wowe uri umwere witwa ngo uri umwere abo bandi bakugejeje aho gute wowe ureba he kucyo utanga kucyo utavuga uti ibyo mukora ntabwo ari byo ntabwo dukwiye kuba dukora ibi ngibi kuki murakurikira gusa muri intama murakurikira nk'intama gusa nujya kukuroha mu cyobo uramukurikira akakurohamo ukagenda bayobozi mwebwe mumbwire njye navuze narushye nanjye ndashaka ko mumbwira ariko munsobanurira ubu umuntu azajya aza abashore mu cyo bagenda barundemo mumwemerere mugwemo tumugira kuvuga muta ibyo ngiye gukora ntabwo ari byo ntabwo ariko twatojwe si byo tuzi cyangwa se ibyo tuzi byaduteye amakuba ni ibi ngibi urabitugaruriyemo muranyumva ariho nizere ko mudasinziriye gusa ndashaka ko munyumva ibi ni ibintu bikomeye ntabwo ari ibintu byo gusinzirana
nawe reka rero nongere nkataze mbabwire bwa mbere nkibyumva ibyo naketse ndabwira n'abantu ntuma n'abantu minisitiri yavuze ngo narabatumye naravuga ngo ariko nimujye hariya hantu mucukumbure mutege amatwi abantu mwumve hagomba kuba hari ibibazo bindi birenze bimaze n'imyaka iki ni urabizi iyo uri aho ibyo nahoze mvuga byo gukubura umwanda iyo utawukubuye ngo uvaneho ukaguma utwikira bigeraho umwanda ukaba mwinshi umunuko ukaba mwinshi ugapfumura bya bindi uhora ushyira hejuru ukagusanga aho uri hose ugatangira kumva ariko hari ahantu hari ikintu ibyo nabyumvise nk'ikintu cyarenze kitangira kunuka ariko ari kinini kurusha uko tucyumva baza hano rero haza abantu benshi barakurikirana bakora iperereza bavugana n'abantu benshi barenze ba bandi bavugwaga cyangwa baregwaga icyo bacukumbuye ni iki nacyo ntumva ukuntu abantu babaha bakabana n'ibyo bintu ntihagire ubibona ntihagire usanga ari bibi cyangwa n'usanze ari bibi akicecekera icyambere uwo mwagiraga umuyobozi w'umuryango ntabwo ari umuyobozi w'umuryango gusa waje kumbwira ko ni nawe ufite bizinesi zose iyo bita tendazi mu kinyarwanda ni iki amasoko nguwo niwe ubona n'amasoko ya leta gusa cyangwa se niwe utwara 80% by'amasoko abandi bakagabana 20%. Ibyo bibaho ngo niko bimeze okay kandi bimaze igihe in fact icyo bivuze ni ukuvuga ngo erega n'ubundi kubera ko afite ubwo bubasha ibintu byose ari we bitwara afite n'ayo mafaranga none ayo niyo yamugize n'umwami nta nubwo ari ikindi ibyo kuvuga ngo ni uko ari iki mu muryango mu bwoko ibintu biganaho ibindi biri nyine ubwo niko byagenze nkabaza se abandi bigenda bite abandi barabyemeye barekera iyo ariko bageze aho nabo baratekereza baravuga ariko aho kugira ngo tuviremo aho natwe reka twishingire ibindi abandi nabo ubwoko bwatangiye ari bwa erega hari differentiation mu zindi ndimi hari bya moko yacu yatumaze abahutu abatutsi abatwa icyo ni kimwe ariko na clans kono abanyiginya abega n'abashamba harya abasinga abazigaba n'iki nabo babyita ubwoko ariko reba ukuntu ikintu cyo gutandukanya iteka aho kibera kibi ibi byatangiye byitwa ngo ni ubwoko bw'abakono bwagize gutya n'uyu bamugira umukono bagiye kwimika kandi niwe batwaye amasoko yose barangije bivaho bijya muri bwa bwoko bundi ubu twagize ikibazo cy'ayo moko gutyo turangije tujya noneho no mu cy'abahutu n'abatutsi urabyumva how dangerous it is byavuye muri clan alright birangije byarushya biranyerera bijya no muri ethnic ibyo nibyo bacukumbuye baje kugeraho
okay, aba bagiye muri ibi baduheje, natwe tujye muri ibi, either as a survival cyangwa nko guheza nawe. Ubu mwicaye muri ibyo bintu bibaho, tukajya duhura mu nama, nkaza hano tukaganira tukavuga ibiki, naho mwicaye hejuru y'iki kirunga murinumiye gusa, muracecetse ntagira ubimenya. Murabyemera, murabyimika. Ubu najyaga nza hano kenshi, yaba kubasura cyangwa nzanywe n'ibindi, naho mwe muri hasi murikinira murya, muri mu moko, twahura bakavuga amahame ya RPF, bakavuga ibiki, bakavuga ibintu byose. Namara kugenda mukanyerera mukajya mu koko kweli. Ariko noneho reka mbaze n'ikindi, ibyo gusa se. Hanyuma nza kumva ubwo mu byageraga baza no kumbwira andi makimbirane nayo yubakira kuri ibyo cyangwa ashingira kuri ibyo. Bambwiye ko hari n'ubundi butumvikana, abantu bagera batya bakaragira inka ze cyangwa ihene cyangwa iki, bakazagera mu myaka y'abantu, ntagire n'uvuga. Wajya kuvuga uravuga, wajya gucya undi akaba yafashe umuhoro yagiye gutema amatungo y'abantu. Ubu urumva ukuntu mugenda musubira inyuma hahandi muri ya mateka, ariko murabyumva, mukanga mukajyayo kweli. Ariko izi nzego zindi za leta, mwebwe ndabona bambaye inifomu hano, polisi, ame, intelligence, byarinze bigera hano, mwebwe mureba he? Namwe mwari mubirimo or what? IGP ndakureba aho byarinze bigera abapolisi ba hano bakora iki? Nabo babirimo? Nabo bari babirimo. Yes, kuko aba RDF nabo numvise bari babirimo nyine, ni nabo bafunze. Byamara imyaka ingahe? Bose babijyagamo muri community zabo zitandukanye. So mwese mukabibamo mugaceceka, ntihagire umuntu ubivuga, ntihagire, bikazamenyekana ari uko hari ikintu cyaturitse gusa. Tabaza mwebwe bayobozi mwicaye hano, munsobanurire, ariko muze gufata umwanya munsobanurire. Abantu ubu twebwe aho twavuye twaje gusubirayo gute nyuma y'imyaka 30? Mwabishimyemo iki? Ariko nabyo niba hari icyiza mwabibonyemo mwashimye, nimukitubwira natwe tubone iyo nyungu. Kandi washimye, wabonye ikintu gifite akamaro, urakihererana. Kuki utagishyira hanze tukakimenya natwe? Bayobozi bari hano, muransobanurira. Ntabwo turi buva hano mutabinsobanuriye. Turaharara twicaye dutya, njye namenyereye kurara amajoro ntacyo bintwaye. Wicarana namwe murinde bucya ntegereje ko musobanurira. Musobanurire uko byaje, icyo mwashimyemo. Nako ntabwo ari uko byaje, uko byagarutse, kuko twarabigizega. Ntabwo ari ukuvuga ngo ni ikintu cyatugwiriye tutazi, ariko nimumbwire ukuntu mujya muri ibi bintu by'umwanda
w'ubu bwoko umwanda waturimburiye igihugu cy'abantu mukongera mukabugarura gute mubugarura muti ariko noneho wenda hari ababiyoboramo abandi hari ariko mwese ubu n'abanyarwanda bandi bose abantu babakorana ibyo byarimbuye igihugu muri aho ntimubibone cyangwa mukabibona mukabona ko ntacyo bitwaye birashoboka ubu twataye igihe imyaka 30 tumaze twataye igihe cyangwa miliyoni y'abantu yapfuye ubusa byari nk'ibintu gusa ubuzima miliyoni nayo ugira utyo ukigizayo ikagenda gusa ukikomereza ntacyo bikubwiye musobanurire erega sinzi biraza gusa ni ariko si uko mwebwe namwe mwisuzume mumbwire mwe igihugu cyanyu murashaka kukimera gite murumva mumeze muti murumva muri bantu ki byageze aho abantu umuntu umwe aza agatwara ibintu byose byo mu karere bikabibye mukamuramya byo mukabyemera inzego zose abantu bose then ikindi kikaza abantu bakajyaho bakikira mu magurupe umwe ati biriya by'abatutsi batangiye bakora ntacyo twabikoraho ariko reka natwe twigire natwe tujye mu bindi hakabura ubakiranura hakabura yaba mu ruhande rumwe cyangwa urundi yaba hagati ngo avuge ati sigaho ibyo ntibibaho pe uko mwicaye ndabona muri benshi cyane muri nka magana angahe 400 cyangwa 800 mukaburamo umuntu pe kaburamo umuntu wanga ati sigaho ntibishoboka mukaba mwabaye abantu b'ubwoko butatu uwa mbere ubyemera akajya ku ruhande rumwe n'uwa kabiri ubyemera akajya ku rundi uwa gatatu wenda utabyemera ariko udashaka kwiteranya akicecekera ubu nibo bantu dufite undi bavuga ati bitampitana ntabwo bimbirimo ariko nta nubwo nzabivuga bitaza ubu dufite nuko dufite aba bantu batatu gusa muri mwe wenda hari n'abakane bashobora kuba batanabizi kubera ko nta nubwo bazi biriho ku isi niwe biberaho uko bibereyeho ntuzagire ibyo babaza babona bwira bakabona buke ubu igihugu kikayoborwa n'abantu bameze gutyo cyangwa kikagira abantu babayeho gutyo reka mbe ndekeye aha mbanza numva ibyo mumbwira